aho tugereye ikabuga babaye nk'abasubiye mu buzima busanzwe ariko umuntu yabyita nubwo urumva twabaga turi impunzi nako twari mu mvu zacu ariko nibura aho ngaho impamvu umuntu yavuga ko hari ubuzima busanzwe ntawaguhigaga wabashaga kugenda mu muhanda ukava mu mazu twari twacumbikiwemo ukajya gusura abantu muka ubuzima bwasaga nk'ubwongeye kugaruka so nahabaye igihe kigera nko cyumweru n'igice bibiri hanyuma nza kuhava icyo gihe kubera ibibazo byari bihari mu gihugu hirya no hino abantu b'abasore bagiye basabwa kugira uruhare mu buryo butandukanye hari abagiye mu gisirikare hari abagiye gutanga umusada mu bundi buryo bwatumaga sosiyete abantu aho bari babasha gusubirana ubuzima mu buryo bushoboka so naje kugera rero mu karere ka Bugesera aho nagiye gutanga umusanzu muri mu bikorwa nk'ibyo ngibyo so mbayo kugeza ngendera ngo nko mu mpera z'ukwa munani mu ntangiriro z'ukwa cyenda nibwo nagarutse i Kigali rero mpagarutse urebye ikintu nahise nihutira gukora ni ushaka uburyo umuntu nakongera gukina umupira nabigezeho bidatinze icyo gihe nahise nshakisha bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sports baba bagihari nsanga ntibake cyane ndumva twara abakinnyi batarenze batanu bari basigaye mu gihugu abandi bari barahunze harimo n'abaguye muri Jenoside abayobozi b'ikipe ngira ngo nta n'umwe wari uhari bose bari barahunze so ntangira gushakisha uburyo twakwisuganya twakwishyira hamwe ngo dutangire gukina tuza kubigeraho dutangire imyitozo hariya kuri Setanzwe Mumena kuri stade ya Mumena imyitozo turayitangira ubwo urumva ni nko mu kwezi kwa cyenda kwa cumi ndumva hari hafi mu kwa cumi na kumwe ari bwo hanabayeho umukino wahuje ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Kiyovu urebye nizo kipe zonyine zari zabashije kongera gusubirana ubwo muri Rayon Sports muri abakinnyi batanu nabashije kubona twagiye tunongeramo na bamwe bo mu yandi makipe andi makipe yari atarabasha kwisuganya nka Mukura yatinze kongera gusubirana ndumva hari abakinnyi nk'abangahe twakuye muri bakibaho kinaga muri Mukura icyo gihe twaje twifashishije muri Rayon Sports hari njyewe bien sûr hari witwaga Puma burya kera wari umunyezamu nawe Rayon Sports hari witwaga Byungura Lois witwaga Kazanenda François hanyuma hari na witwa Josime twakinanaga muri Rayon Sports muri iyo myaka za 1993 ariko we Jenoside yabaye adahari kuko ndibuka tuvuye gukina match ibanza muri Sudani na El Hilal twakoze scare muri Nairobi tugeze i Nairobi yari afiteyo nyirarumengira ngo ahita amubwira ati ibintu biri iwanyu ntabwo ari bizima yisigarire ubuzima ahita asigara Nairobi so nyuma ya Jenoside rero yari yagarukanye n'abantu bagarutse byihuse so nawe nabo ngabo twari dufite nibo bonyine bari hano hanyuma abandi tugenda tubongeramo abo ngabo ndetse hazamo n'abantu basore b'abanyarwanda muri za famiye z'abanyarwanda zari zihungutse i Burundi abavuye Congo abavuye mu Uganda bashobora kuba barigeze gukina umupira wenda mu ishuri
turebamo ababishoboye nabo tubashyira mu Rayon Sports nuko yatangiye buriya nyuma ya Jenoside ndetse tugira n'amahirwe ko n'ubuyobozi bushyashya bw'igihugu bwari bufite ubushake bwo gukoresha siporo mu kugira ngo igihugu cyongere kisane cyongere kiyubake naho byanaturutse ko iyo match hari match yakinwe mu kwezi kwa 11 hagati ya Rayon Sports na Kiyovu yashyigikiwe cyane n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali icyo gihe nicyo gikorwa cyabayeho bwa mbere nyuma y'ibihe twari tuvuyemo cyahuje abantu muri cadre itari ya politique ubundi ibikorwa byari bihuje gihe byari za meeting cyangwa se inama zituma abayobozi ba politiki bahura n'abantu bakabasira ngo babakangurire impinduka zarimo ziza mu gihugu ubundi abantu bagahura bagiya icyo gihe no kwibuka twari tutarabitangira abantu bari bataragira umwanya rwose wo kugira ikindi kintu bakora iyo match rero yabereye hariya kuri stade Nyamirambo niyo yabaye imbarutso y'ibikorwa ibyo nakwita public event itanga n'umurongo wo kwiyubakamo icyizere cy'uko ubuzima bwagarutse mu Rwanda mu Banyarwanda ni match rero mu by'ukuri ku giti cyanjye iyo ndeba nsanga ifite uburemere bukomeye mu bijyanye n'uburyo n'urugendo iki gihugu cyacu kimaze imyaka 29 kubera ko niyo yaduhaye umurongo wo kuva mu bwihisho mu kwigunga abantu bari bafite ubwoba bwo kuva mu ngo zabo kubera ipfunwe z'ibyo wenda bene wabo bagezemo uruhare hari abari bafite ubwoba bwo kuva mu ngo zabo kubera ibyabakorewe iyo match icyo gihe stade ya regionale yaruzuye abasigaye hanze barutaga bari muri stade so yafite ikintu yubatse mu mitekerereze n'imyumvire mishyashya y'abanyarwanda abari abatarabashije kuza kuri iyo match uburyo nabo yabagezeho cyangwa impact yayo yabagezeho kuko ni match yatangajwe kuri radiyo ubu nguko imipira yogezwe kuri radiyo abantu bavumvishe rero ko i Kigali umupira wongeye gukinwa babyumva kuri radiyo ndetse bumvamo amazina y'abakinnyi bari basanzwe bazi nabo byarabafashije kongera kwiyubakamo icyo cyiza